So nashaka none twinjirira mu makuru nyirizina. Kwinjira mu makuru nyirizina mu makuru ya nyayo donc ya makuru abantu bakeneye kumenya ngo bimeze bite. Abantu babonye APR itozwa na Thierry Hitimana. Nuko APR itaratangaza umutoza mukuru ugomba kwitoza iyi sezo. Ariko se ko Rayon Sport ari umuntu maze iminsi ayikoresha imyitozo mu nzove. Witwa Julien Met. Bakoranye sezo yose. Umugabo wanze kujya mu biruhuko kugira ngo akomeze gufasha ikipe twa Rayon Sport. Julien Met. Byagenze bite? Ese yanze gutoza ko nta masezerano arongererwa? Ese ni ikibazo cyabayeho? Byagenze bite? Kugira ngo uwitwa Julien Met atagaragara kuri touchline y'ikipe ya Rayon Sport. I'm sorry. Ibi bintu ndabishyira hanze. Njyewe ngiye gufata nk'iminota nk'icumi nsobanure iyi saga. Ubundi mite nigendera. Ikipe ya Rayon Sport imaze iminsi donc iri kuvuga mu bintu byo gushaka abakinnyi, uyu birashoboka, uyu ntibishoboka, zigapapu, ibi n'ibi. Baba bayitunguje ikintu cyitwa match igomba kubera no kuri Kigali Amahoro Stadium. Reka nongera ku kantu ka Kigali mu Amahoro Stadium, urumva? Abantu ba Rayon Sport bavuga ati nta match Rayon Sport na APR yakanibaho. N'abantu ba APR bavuga the same case. APR abantu babonye na APR yose yuzuye ariko itarimo abanyamahanga. Itarimo izina nkuba z'abanyamahanga. APR cyane. Hanyuma ikipe Rayon Sport bisa nkaho nta squad yari ifite, nta bakinnyi yari ifite. Ikipe Rayon Sport byasabye yuko igomba kuba isa nk'ipfundikanya, yemera kuba yakoresha test ku bakinnyi babyemera kugira ngo bazigaragaze. Julien Met nk'umuntu wari umaze igihe kinini cyane rero ari gutoza aba bana bagiye batandukanye ngo hari tara yabonyemo. Baba bazanye abakinnyi baragarutse, abanza afata utwo mitima Isaac atereka pembeni. Atuye imitima matches za nyuma za shampiyona wanze kumfasha. Jya mu ikipe ya kabiri. Simbura. Cyane. Aravuga ati match kwanze ubwo nzabanzamo Aimable na Master. Abantu ati ntibishoboka. Hanyuma arareba aravuga ati hano uko ni kubibona. Ndi kureba nkabona kuri kabiri mfite umwana muri ba bandi bageragezwaga. Niwe nzakinisha kabiri. Ari wende. Nta kana tutazi. Sinzi amazina yaka musore. Kuri gatatu akavati njye nakoresha utwa bugingo wa Kim it's simple. Hagati gatandatu tuwo muzanye numva ngo ni safe cyangwa safe. Ati naramwumvise naranamurebye ariko mfite umwana hano mu bana amaze iminsi ntoranyamo uri buze gutera gatandatu yatara. Ati umujyane pembeni. Kandi ubwo safe yemeye gutera match ataratereka umukono ku masezerano. Cyakora abona Richard ati niwe wanjye. Ahita amuvana mu minota 15 ati ndamwemeye. Ati nta kibazo uyu nguyu mugende mubike. Uwitwa Muhire Kevin urumva barakoranye ni kapiteni we sawa bahaje ndetse n'abandi donc n'abakinnyi bagomba no kubanzamo mu busatirizi bisa nkaho byahindutse kuri inshuro ba raporo y'abagomba gukina. Ejo aha umwitozo wa nyuma bagomba gutegura umukino w'ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APR Football Club. Uwitwa Julien Met agaragaza ibimenyetso simusiga ko ashaka kuzabanzamo iyi squad. Kandi ubwo muri squad wenda muri coaching staff wenda benshi twabigarutse murabizi kwitwa Rwaka utoza ikipe y'abagore ariwe mutoza mukuru. Uwitwa coach Afro rimwinjirije mu ikipe y'abagore akaba ariwe wari uri ufite ikipe nk'umutoza wa fitness. Hanyuma utwa Mazima Kandre wakina ikipe Rayon Sport banatwarana igikombe cya shampiyona we akaba ari yari goalkeeper coach w'ikipe w'abazamu ikipe ya Rayon Sport. Ariko amakuru nahari confirmed niwe uzaba n'umutoza w'abazamu b'ikipe ya Rayon Sport ku mubare n'abategarugori. Babyumve neza witwa Webo Lawrence agomba kugaruka. Ubwo bitizewe ni Ayobanga Lebitsa wari fitness coach w'ikipe ya Rayon Sport nimba koko azagaruka mu kazi k'ikipe ya Rayon Sport ako karagaciyemo. Julien Met kugeza aho byari byizewe ko ari buze kuza gutoza umukino rwose yapanze ari mu matakitike ikiba cyaje ubushyuhe bwabaye bwinshi avuga ati ngende ndayikosora. Yari yanatangaje avuga ati nta deribi ati niyo yaba ari PlayStation ikipe yitwa APR mba numva nshaka kuyitsina uko byagenda kose. Icyabaye rero amakuru avuga ko
hashobora bya bintu tuzi mu mpira wacu bavuga bati iyi match umutoza ntakwiye kwikerensa bitewe n'uburemere bwa tuzi ushaka kwikerensa bakakunyagira kandi ufite abakinnyi bagomba kwikina ukaba wayidomina ukaba wanayitsinda biba yari n'ibikunda. Amakuru avuga ko uwitwa Julien Metz hari abantu kuri office bamubwiye bati Metz bikunze wacano kuri office ikipe Rayon Sports la veille ya match tukabanza tukaganira tugapanga ikipe igomba kujya mu kibuga. Nibyo harimo abakinnyi utarebye ariko turabazi n'abafana bakeneye kubareba bakeneye kubamenya. Kubw'iyo mpamvu ugomba kuba unyura hano tukavugana. Julien Metz mu magambo ye abwira umwe mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sports bari bari kuvuga aramubwira ati muraramuka mushatse kwanga ikipe yanjye yiganjemo abana kwibanza mu kibuga nubwo aperiyansi ndariko nzayitsinda ndabizi njyewe sinzatoza uyu mukino. Julien Metz umutoza ikipe ya Rayon Sports ati njyewe uyu mukino sinzawutoza. Abandi nabo baramubwira ati ibintu ni bibiri uri umuntu nibyo turi kuganira dusanga bumvikanye kuzongera amasezerano ariko ibintu ni bibiri Eida uratoza match ariko ikintu cya kabiri uratoza match wifashishijwe abakinnyi turi buze kumvikanaho ko at the end of the day iyi match niba igukubita ukitahira icyo kintu kizaguma mu mitima y'abareye ariko twari dufite muwaye y'abantu turi gutestinga kandi bari capable yo kubakina iyi match bakabatanga resulta nziza beta nimba mvuta azabikurikiza ni amahitamo yawe kwanga gutoza cyangwa se kuba watoza. Bamubwiza ukuri ati ni amahitamo yawe kuba watoza cyangwa se utatoza. Mu gitondo bagomba guhurira mu karumuna ku masaha y'isaha yine za mu gitondo nibwo hari hategerejwe Lyonnais Technique. Amakuru nkesha njye kuvuga ngo umwe mu bakinnyi ariko reka mvuge muri Suru Cesar avuga ko rwose mu masaha y'isaha yine y'iminota 10 n'iminota ingahe abatoza bari bahari bagomba gupanga ninde uri buze kubanza mu kibuga ninde uri buze kuza gukina. Bora ku makuru nahari bagomba gukina match kuri Julien Metz n'uwitwa Kadim Ndiaye. Hari n'undi mukinnyi w'umumarien cyangwa se nyine umunyamari washobora kuba yajya mu kibuga abantu bakamureba ndetse n'undi mukinnyi w'umumediateri w'umugande abantu bashobora kuba bajya mu kibuga bakareba ariko byose byarangiye bagize batyo bati match irakomeye tugomba kwikaza. Ikintu kirebana no kutumvikana kuri lineup igomba kubanza mu kibuga hagati ya Julien Metz urumva ndetse na office ya Zinia ngo ni kuva office ikipe ya Rayon Sports batahuriza kuri squad starting 11 uko Julien Metz yavuze ati ngiye kwanza imatch asinyitoza. Abantu bati nubundi buri match ikomeye tugiye gukina ni umuntu ugikunda kuba ari precipite cyane akantu gatukana mukoroga cyane umuntu n'umutoza mwiza cyane ariko n'umutoza ushyira mu mutwe nkabona ba Zerifani ya Mene n'ibiki byose. Ikintu cyaje kuba rero abantu njyewe urumva namenye amakuru mu masaha mu gitondo ndavuga nti ntawamenya ariko tukinyigira muri stade umuntu nabanje kureba mbere nuko yaba ari kuri touchline umutoza wita Julien Metz mbona touchline ntawe n'abantu basanga bya n'ibyo abatoza b'abasinia basigara muri dressing room ari kwanaliza ibintu by'amatakitike n'iki byose badahari reka ndebe ko nibasohoka baza basohotse mbona hasohotse uwitwa Freri hasohotse Rwaka Claude hasohotse uwitwa Mazima Kandre ndetse na team manager ubu ngubu nyine yari gufasha ikipe ya Rayon Sports y'abagabo urumva birangira aba bagabo ari bo batoje ikipe ya Rayon Sports professionally hari icyo nemera uko ahandi bigenda umutoza niwe ugira ijambo rya nyuma ko bakinnyi bagomba kubanza mu kibuga ahubwo wokojeje umusaruro ariko hano mu Rwanda abantu benshi bahita bavuga ati uramureka akora ibyo ashaka ikipe bakayikubita akayigusigira akigenda ugasigara ugwererana ati kubwiye mpamvu si byiza korohera umutoza ngakore ibintu ashaka uko abishaka ndetse yisanzuye rwose abantu nibagire ngo ni ikindi kindi nibyo amasezerano yararangiye ruze kuba ngo ni kesi y'amasezerano cyangwa se ngo habaye agashida ngo cyangwa se byagenze gute ukuri kuzuye nuko Julien Metz atumvikana n'ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports atumvikanye n'ubuyobozi bwa Rayon Sports abakinnyi bari buze kubanza mu kibuga 11 Rayon Sports imatch yari yayikaniye undi ayifata nka match y'imyitozo ashaka kureba nyuma y'igihe kinini cyane ari muri selection n'abana iyi selection yatanze iki ngiyi mbarutse ikibazo cyatumye twa Julien Metz adatoza ikipe ya Rayon Sports kuri uyu mukino
urakoze cyane ndashaka kwibaza ngo kw'amahirwe yasikiye Rayon Sports no munsi ntibatsindwe iyo aperitse inda Rayon Sports hanyuma giriye menti ne gutata yo Rayon Sports sirwe na pe nusikane match atayitoje wewe bakubwa bati dutsinzwe kubera kutadutoje ni ari toza kwari dutsinda mu kirere inzira bitekerejemo ahubwo we yavuga ati mwanze ko nyitoza awa nabwo yavuga ati kuba mudatsinze nuko ntayitoje ariko se atayitoza n'ubundi bagatsinda yari kuri sefu yari kuri sefu uretse ko n'ubundi ntago wakwirukana umuntu udafite amasezerano kwanze ntagarongera amasezerano ahubwo wakwibaza ngo nyuma y'uko ibyo byose bigenze gutyo hakazamo iyo misunderstanding ingana gutyo umuntu akivumbura n'amasezerano afite uyu muntu baramwongerera amasezerano cyangwa ahamagare abahungu b'abakomisiyoneri bamwirigoga yavugaga bamushakira iki uramushaka iki kare umugore mutonda umubyeyi uri aho ngaho witonda umushaka iki ese bumvise mushaka wiki bumvise mushaka wiki bumvise mushaka wiki icyo bakubajije uramushaka iki ariko rero abayenda nk'abahanga bumvise ari icyo umushaka abahanga ese nturi umuhanga nanjye ni umuhanga ese bumvise mushaka wiki nk'umuntu w'umuhanga bumvise uri kumushimira ko ari umuntu mwiza nese gushimira umuntu bisaba kumushaka ndo gushaka umuntu ikintu birasaba gushaka nibereye kureba abantu bari so sinzi ngewe erega iminota yangiye yarangiye icyo nagomba kubwira abantu ni impamvu rukumbi match yose ku busa ntahinda narize ihari aba reyo aho muri hose irya n'inyo yatandukanye sorry mwahoze muri ra yuko mutabashije kureba match ngo bashyize umwanya muto bakahita bivanaho I'm sorry rwose mu izina rya federation bazabibibwirire babakoroze ariko utarebye match n'uwayirebye agomba kurara ziko ikipe ya Rayon Sports ifite yabonye abakinnyi babiri byibuze bazima yasinyije witwa Richard n'umugaridiye wari mu izamu ufatiraga ikipe twa AS Dauphinois simple as that nta kindi kintu narenza aho ngaho sinakwigendera Esperanza muri stade se ikintu cya mbere nabonye nuko uwitwa Brian ariwe musi no muri football umeze ne donc ubwo birangiye muri MC ngizose MC mu gihugu ari umuntu twa Brian basket muri arena ya dahari donc arena habaye mu rugiwe